turabashuhuje ndabashimiye cyane abantu nka Mayikaze Yegera TV naje kuganira namwe ijambo ry'Imana. Amazina yanjye rero nitwa Ukushaka Betty, ndi umukobwa, ndi umukozi w'Imana. Ndabashimiye rero kuko mwabanye natwe. Turashuhuje abantu bose mukurikira Yegera TV, turabakunda, dushuhuje abantu bose b'inshuti zacu mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana rero ubundi tubageze ijambo ry'Imana. Nicyo cyanzanye ndi umuvugabutumwa bwiza, naje kubabwira ijambo ry'Imana. Mana turagushimye, tugushimiye kuri Imana yacu bwite, tugushimiye kuri uwera, tugushimiye kujya ubana natwe iminsi yose. Turagushimiye nanone, nushimwe mu kanwa kacu harimo ishimwe. Turagushimiye nukuri tuzamuye icyubahiro cyawe aya masaha kugira ngo twebwe ducishwe bugufi imbere y'ibirenge byawe. Turagushimiye bana, natwe dushyigikire rero, dore tugiye kumva ijambo ryawe. Ijambo ryawe rigira aho ridukura, ari abari mu Rwanda, ari n'abari mu bihugu byo hanze, n'ukuri abari ku isi yose bazakurikirana ijambo ryawe. Databuja mwiza, uzabaye kugubwa neza, kandi senge imitima ifite inyota ngo bamare inzara n'inyota bafite byo kukumenya no kugushaka, wohereza ijambo ryawe rikiza. Turagushimiye rero, ngaho bana natwe, kandi tugire neza mu izina rya Yesu. Amen. Aleluya. Amen. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana rero, nahaye umutwe w'amagambo cyangwa se teme cyangwa intego rivuga ngo kumenywa n'Imana. Amen. Ubundi kumenywa n'Imana ntago ari uko abantu bose batazwe n'Imana, nta nubwo abantu bose ari uko atari abantu b'Imana, ariko hari uburyo ki ubaho cyangwa se witwara ukamenywa nayo, ngo abakunda Imana cyangwa abubaha Imana nibo bamenywa nayo. Manishimwe, turagenda tureba ibyanditswe byera twifashishije ijambo ry'Imana, ubundi turebe uburyo ki ushobora kumenywa n'Imana. Nibwo butumwa nakuzaniye, naje guhanurura umutima wawe ndetse n'ibyiyumviro byawe byo muri Kristo Yesu, kugira ngo wumve yuko nta hantu na hamwe, nta n'ikintu na kimwe wakora ngo ugarukire Imana ngo ireke kukubabarira. Hari ibintu abantu bibwira kuba ngo ni inkuru icyaha kiremereye, ngo ntabwo Imana yanga. Oya, Imana naga ihita ako kanya ihutiraho. Amen. Ahubwo yibuza uburakari, ikazi kakugirira imbabazi rwose pe. Bamushimwe. Reka dusome ijambo ry'Imana rero, dufate bibiliya zacu, dusome muri Mika ibice byaho bine n'umurongo wa gatanu n'uwa gatandatu. Aravuga ngo nuko Yona asohoka mu murwa, yica iruhande rwawo aherekeye iburasirazuba, abaho aca ingando, abariho aca ingando ayicaramo ari mu gicucu, ategereza kureba umurwa, ategereza kureba uko umurwa uzamera. Uwiteka Imana itegeka uruyuzi rumera aho Yona yari ari ngo rumutwikire, rumubere igicucu ku mutwe, rumukize umubabaro yari afite. Maze Yona ararunezererwa cyane. Amen. Aleluya. Dusomye ijambo ry'Imana muri Mika, mu gitabo cya Mika bice bine umurongo wa gatanu kugeza ku wa karindwi. Reka dusome ijambo ry'Imana riri mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka, ibice byaho icyenda. Tusome umurongo waho wa makumyabiri. Luka ibice icyenda umurongo wa makumyabiri haranditse ngo, arababaza ati, ariko mwebweho mugira ngo ndinde? Petero aramusubiza aturi Kristo w'Imana. Amen. Arababaza ati, ariko mwebweho mugira ngo ndinde? Petero aramusubiza ati, uri Kristo w'Imana. Amen. Haleluya. Dusomye iri jambo, nababwiye ngo turaganira intego ivuga ngo kumenywa n'Imana. Iyo turajya kumenywa n'Imana rero, dusanga uburyo umenywa nayo ari uko nawe wagize uko witwara. Mana ishimwe.
dusomye ijambo ry'Imana muri Mika tureba ukuntu Yona Yona numwe watumwe n'Imana amaze gutumwa n'Imana ari nangira yanga kujyayo ageze mu nzira ahura n'ibibazo ashatse guhungira handi hantu ahura n'ibibazo ifi iramumira iyo fi maze kumumira igihe kimwe imumara ni minsi 3 n'amajoro 3 iramuruka imuruka ku nkombe abona ibitangaza by'Imana arongera arayizera arayigarukira asaba imbabazi areba aragenda akora icyo yari yatandukiriye mana tugirire neza dushimye Imana nashatse kukubwira ntabwo nashatse kukubwira amakuru n'ibyaha bya Yona ahubwo nashatse kukubwira ko nyuma y'imbabazi na rubanza amen amen umuntu ijambo rivuga ngo abera abo mu isi niba mfura z'Uwiteka yishimira rushatse kuvuga ngo iki imfura imenya gusaba imbabazi imfura imenya gutanga imbabazi imfura na ni siroga y'umuntu ugenda neza atunganye manushimwe noneho arangije Yona aritegereza arafangona nacumuye arangije asaba imbabazi Imana Imana imaze kumubabarira iragenda noneho ngo imuremere ubwihisho mu ruyuzi manushimwe manushimwe ndagutangariza wo kuri kibuye gera ko Imana nta handi itakuremera ubwihisho aleluya kumenywa ni usabwa kumenywa n'Imana gusa amen yumbe yuzwe nayo amen ugaca bugufukagendera mu byayo utunganye umenywa n'Imana yumenywa n'Imana rero iguhishira ahantu abantu batakekaga uruyuzi ni iki nakantu gasanzwe kimwe nuko yagukurindira ku munsi w'umucaca Imana hari inziri gutambutsa kugira ngo ababisha batazakubona kugira ngo abantu batazakubona bakagukina ku mubyimba kugira ngo uzarebe hata amaso yawe atarebe ibyago by'ibibi bigiye kubaho manshe nari nguhanuriye ngo Imana ikingire amaso yawe kureba ibibi biteye ubwo manshe haleluya ariko nanone uharanire kumenywa nayo nkunda gukoresha aka kantu kariko kuko kenshi na kenshi Imana kenshi igitubwira ibintu yarangiza yamara kukubwira ibintu byiza ariko igashyiraho ariko amen ibigira ngo udatandukira ukava inyuma y'umugambi w'Imana ukava inyuma y'inzira ukava mu nzira ukajya inyuma y'inzira ngo uva mu mugambi w'Imana ujye inyuma y'umugambi w'Imana hoya inyuma ya Edeni ni habi inyuma ya Edeni umuntu ararira umuntu arasonza umuntu aricuza kwicuza kukaba kwinshi muri wowe ariko Imana ishimwe dushimye Imana rero ko yabanye natwe dushimye Imana yakomeje turinda dushimye Imana ko ituremera utuntu duto duto twubwihisho kugira ngo umuntu yishemo ibibazo n'ibigeragezo dushimye Imana rero Yona buriya hari ibintu yatekereje aho ati oya wo kugira ngo mbone amaso yanjye umurwo w'inene urimbuka oya wo kugira ngo mbiremeshe amaso mana ndabigenza gute ariko mu gihe akibaza ibyo bibazo Imana ngimeza uruyuzi runini ruramutwikira amen nagira ngo mpanure ubuzima bwawe ko Imana igutwikirije uruyuzi runini amen ariko uharanire kumenywa nayo kubera yuko Imana itabizi Yona ngo imenye intege nke zagira imenye gushyiranuka yigeze yagira imenye nuko azasubira inyuma akayisaba imbabazi n'ukuri kw'Imana pe ntabwo yari kumutwikira ariko icyatumye imutwikira nuko yarajuzwe nayo amen ndakubwiye ngo umenywe n'Imana aya masaha ndakubwiye ngo umenywe n'Imana muri iyi minsi tugeze mu minsi iruhije umugenzi tugeze mu minsi igoye ndagutangariza njyewe na ni njyewe kubwira nanjye nibwira ko kumenywa n'Imana bituma irema ubwihisho kuri wowe kumenywa n'Imana bituma irema inzira amen akagezi kagakama igafukura kandi inzira ikaba inzitane igahita ikwihereza umwambaro n'inkweto byo kwitera kugira ngo ugende amen iyi nzira iraruhije uniko umuririmbyi yaririmbye ngo mwitange amen hari n'akandi kantu nkunda kubwira abantu nkavuga nti buriya mu bigeragezo cyangwa se mu bibazo ducamo niho dutabarirwa niho imbaraga z'Imana zigaragarira n'abaturanyi bakamenya ko dufite imbaraga z'Imana buriya iyo hataza kubaho kiriya kintu cy'uko Yona yijijishije agashaka gukwepa ntabwo abanyamahanga bari kumenya Imana ariko bayimenya kubera yuko yaciye muri turiya tuyira twose ibibazo ucamo inzira ucamo kuba umuhanuzi yaraguhanura cyangwa Imana yarakubwiye ngo kora iki ngiki ntugikore ntabwo byacese amen ahubwo garuka nk'uko Yona yabikoze ugarukira Imana umenywe nayo
dusengera n'irindi jambo ry'Imana nabo ndi butinde nkeka ko umuntu wese jambo ry'Imana bari ngitangaza umuntu wese yoyumva ubutumwa bwiza akabukurikiza uwuvuga arokorwa nabwo nubwo abubwira bukamurokora Imana tugirire neza turashima Imana ko yigeze yaturemera ubwihisho amen muri ibi bihe turimo turashima Imana ko yigeze yaturemera ubwihisho abantu batakeka ikameza utuyuzi ugasoroma utudodo ukarya ikameza utuyuzi ugasoroma ibisusu ukarya turashima Imana n'utudegede byose Imana ishimwe amen. Ubwo bwihisho buto buto yagiye kuremera rero yashakaga ko umenywa nayo. Yashakaga ko ikumenya. Yashakaga kuyimenya nawe ubwawe ikwimenyekanisha. Reka twese rero tugende mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Luka twasomye ku bice 9:20. Ni uwo murongo wonyine nashatse ko turebaho. Ndareba sanga bigishwa nabo bari barigeze bamenya Yesu kandi bari baragendaye. Amen. Ese wewe waramumenye? Amen. Nakubwiye ngo teme n'ukumenywa n'Imana. Amen. Ese bishoboka bite ko yakumenya wowe utayimenye? Bishoboka bite ko wowe washaka kuyimenya ngo uje muri details zayo ngo kandi yo itakuzi udashaka kuyimenya ko ikumenya cyangwa kuyimenyekanisha? Imana tugirire neza. Yesu rero araranganya abasare babigishwa babona ntabwo bigeze bamumenya arangira abango nge ngo mwe muvuga ko ndinda. Amen. Alleluia. No, ma non è vero, non è vero, non yatwimenyekanishije. Ndashima Yesu watwimenyekanishije. Nyuma gatoya tuvuye mu bihe bya Pasika. Twibuka uburyo Kristo yatubereye ishungu aho abantu batari kukubera ishungu. Turagushimye, turayishimiye, n'ukuri Imana yumve ko tuyishimye. Noneho ubwo tuyishimye, yatanze umwana wa Yesu Kristo. Yesu mubi abigishwa arabaza se abantu bo bafite uko bavuga ariko mwebwe mubona ndinde. Amen. Alleluya. Ndi kukubwira kumenywa n'Imana. Amen. Petero yatanze igisubizo cyiza ariko ntabwo ari we wamubyibwiriye, ni umwuka wera. Bibiliya ivuze iki? Bibiliya batubwiye ngo ni uko muzahabwa umwuka w'Imana ngo ni uko ngo muzahabwa imbaraga ngo uwo mwuka nabamanukire. Alleluia. Uwo mwuka w'Imana yarashaje kuri Petero arangije amaze kumujyaho amenya ariya magambo ntabwo yari kuyimenyesha. Amen. Petero se we ntiyari umwigisha nkashwa nk'abandi? Petero se we ntiyagendanaga nabo nk'abandi? Oya, yego yagendanaga nabo ariko ntabwo yari azi Yesu nawe. Ariko ako kanya Yesu akibaza icyo kibazo. Bamwe barabanje bamubwira ngo Simoni Petero, abandi baramubwira ngo Mose, abandi baramubwira ngo iki, abandi mbese bamubwira amagambo menshi atandukanye. Uri inde. Ariko amen. Amen. Uri Kristo. Amen. Uri Kristo. Nagari ubwe bwite. Nagira ngo ubwire imbaraga zo kumenywa n'Imana turebye abantu babiri, turebye Yona, turebye na Petero. Nukango umwuka w'Imana waje kuri Yona umubwira akagomba gusaba imbabazi Imana yarangiza agakurikiza ibyo yamubwiye akayitumikira iramuhishe muhishira mu ruyuzi. Noneho Petero nawe umwuka w'Imana umaze kumumanukira aramenya ngo uwo bari kumwe ni Kristo. Mashemu. Ndagira ngo niwumvije ijambo uwikomange nawe uvuge ngo njyewe ndi njyewe. Ese Kristo mufatane, ese Imana yanjye nyifatane, ese tugendanye gute muri iyi minsi, ese ndi gufata Imana gute? Manishimu. Amen. Amen. Nakubwiye ngo ndi kukubwira kumenywa n'Imana. Amen. Ubundi hari ibintu nyahunda kubwira abanyamasengesho, hari ibintu dusoma muri Bibiliya, hari n'ibintu twumvishije twigishijwe ariko bigira agaciro twumvishijwe. Amen. Bigira gaciro Imana ije ikabivugurura kuko muri ijambo suga mbere tubyumvishije nanubwo rwa mbere narindi somye ariko ryanyubatse numva ko ari ngombwa kuza bam ibene data bambiye hano ku ibuye rya TV ngo nza kubigisha nanjije mita ntekereza ikintu cyamfashije nanjye ndavuga nti reka nze mbigishe manshimwe reka nze mbabwirize ubutumwa bwiza reka nze tuganire aya magambo ahari wenda aho yahuye nawe yahagukura ahari wenda ubutumwa Imana yamayemo nawe yabuguha. Amen. Alleluya. Iharanira kumenywa n'Imana, haranira kugendera ku murongo mwiza wo gukunda Imana no kuyumvira. Amen. No kugendana na Yona
yakoze ikosa rikomeye bwa mbere yanga kumvira Imana. Ubwa kabiri aranyigarukira. Bibiliya yaravuze ngo iki? Ngo umuntu nanyumvira. Akandi bahaza ibyiza byo mu gihugu. Ariko ni yanga kunyumvira inkota y'Uwiteka izamurya. Amen. Amen. Arangije amenya ko yakoze ikosa aragaruka asaba imbabazi. Imana imumereza uruyuzi iramutwikira kugira ngo amaso ye yo kureba ibi bigiye kubaho. Ese nawe witeguye gutwikirwa n'Imana? Tugiye gusenga. Witeguye ko Imana ikuremera ubwihisho ukamenywa nayo. Alleluya. Witeguye ko Imana uyihamiriza mu ruhame. Witeguye ko Imana yaguha umwuka wera ukamenya Kristo nyirizina muriho mugenda n'uwari we. Ukamufata ukamukomeza. Ntuwigana abandi. Hari igihe abantu banyuze kuri Kristo bamusitaraho, hari igihe abantu banyuze kuri Kristo bamureba uko bataka kwiye kumureba. Ariko se wowe urumva ushaka kumumenya nyako ukamenya ko ari Kristo? Mana ishimwe. Kamabwira agatekerezo gatoya kugira ngo dusenge. Umunsi umwe abantu bari bariho basenga, umuntu umwe Imana iramubwira ngo nzakugirira neza. Arangije ate arebye mu mateka ye aravuga ngo Ngoneza siyasa z'abahanuzi bamushimwe abategereza. Hashize ibyumweru bibiri ajya gusenga ahandi hantu, umuhanuzi aramubwira ngo Imana izakugirira neza. Arangije aragomeza nyine yiberera mu byo yari arimo atakaza kwizera, n'ubundi nta nuko yaragiraga, ariko yakundaga abanyamasengesho, akunda gusenga. Umunsi umwe rero aza kugwa mu gico cy'abambuzi, baramufata barangije bamwambura ibyo yari afite, barangije nyine baranamukubita. Nyuma yaho rero ikintu cyaje kumubaho, umuntu yaraje n'umunyamasengesho aramutera mujyana kwa muganga. Arangije bamaze kumufuza amaze gukira, arangije yibuka ibintu Imana yamubwiye. Yibuka ko abantu bari kumuniga gapfa, yibuka ko abantu bari kugira ibyo bamukorera ntabagihumeka umwuka w'abazima. Atangira kurira. Umuntu aramubwira se uri kurizwa n'iki? Rongo nyamara Imana yarambwiye ngo nzagirira neza, nanga kubyizera no kubyemera, mbonye ko Imana yacigira neza. Alleluya. Amen. Ibyo bamukoreye n'ibyo yakorewe byatumye atekereza icyo Imana yari yaravuganye na. Ariko ntabwo nje kugutangariza izo nkuru kugira ngo nawe uzibuke Imana no kugeze mu kibazo. Oya, mu byiza no mu bibi ujye wibuka Imana, ariko cyane cyane mu bihe byiza ugezemo wibuke Imana. Amen. Kandi wibuka bera bayo. Amen. Buriya Bibiliya yavuze ngo nimubwirane ibyururutse umutima, iby'uru rugendo muhumurizanye, mubwirane ibyururutse umutima. Nago nta kindi kintu naguza uri mu maganya ngo nuhamagara mugenzi wawe ufashe kuganya. Hoya, nicyo abakozi b'Imana tubereyeho, nicyo abantu b'Imana tubereyeho, nicyo abavuga butumwa, nicyo abahanuzi babereyeho. Iyo umuhamagaye urira agusubiza aseka, naho yaba yaburaye. Alleluya. Amen. Naho yaba yabwiriwe arakubwira ngo Yesu ni umwami, nawe ukarushaho kumwizera. Izo mbaraga bikubwiranye nizo zituma umwizera. Imana ishimwe. Ntabwo ikibazo ari cyo kigitera gusenga. Tugiye gusenga, ndagira ngo nkubwire ngo ndashaka ko iri jambo rigeraho rigukura, nawe ukamenywa n'Imana. Kandi ni ukuri, abayisenga n'abayubaho nibo bamenywa nabo. Nanjye nkeneye ko wubaha Imana kandi ukamenywa nayo mu izina rya Yesu Kristo. Ndabakunda rero. Teme ayo magambo yari yo ngiyo, nagira ngo tuvugane iri jambo ry'Imana. Kandi ndabashimira cyane mujye mukurikirana Iwuyegera TV, hacaho ibiganiro bitandukanye, hacaho ijambo ry'Imana. Abantu benshi banabakene mu mitima bakeneye ijambo ry'Imana, abantu benshi dufite inyota, nanjye ndumvise ndanezerwa. Imana tugirire neza rero. Tuzasubira, imvura igwa nisubira, tuzasubira, zongera bageze irinde ijambo ry'Imana ribafasha uko bwije n'uko bukeye. Tujye gusengera rero muri iri jambo rivuga ngo, Mana, hari igihe kimwe narebye imbere yanjye, maze kureba imbere yanjye mbura imbaraga zo kukwizera. Ikindi gihe menye imirimo ukora, menye ko ari wowe unkuye mu nda y'urufi, ndakwizera. Noneho hagati y'ibyo bintu ari bibiri, bwa mbere wananiwe kwizera Imana, umenye imirimo urayizera. Hagati turayihurizamo ko Imana numara kuyizera gutyo iri buhite zikagutwikira. Amen. Ukamenywa nayo. Tugiye gusenga. Mana, mu izina rya Yesu turagushimye. Tugushimye kuri Imana irinda ijambo ryawe. Turagushimye. Leta arabonista.
turagushimye kuri Imana irinda ijambo ryawe, turagushimye ko abantu bagiye kureba iyi video hari icyo ugiye guhindura ku buzima bwabo, turagushimye ko bagiye kwizera imbabazi bagusabye nyuma yo kugwa mu cyaha, turagushimye ko ugiye kubatwikira, turagushimye ko ugiye kubamenya bundi bushyashya, ukongera ukabandikaho bari barasibamye ibyaha umuntu akora n'ibyo bituma umuntu asibwa ku rutonde, ariko ntujye unyuzamo ikaramu yo kwibagirana, n'unyuzamo ikaramu yo gutegereza ku muntu yihana. Turagushimiye rero bana, natwe dushyigikire, tugusabye izo mbaraga zo kudushyigikira no kongera kutugarukaho bundi bushyashya n'izina ryawe ryera. Amen. Ndabakunda rero, nagira ngo mbahe nimero za telefone nimba bishoboka: 0785 64 4 8 7. 0785 64 4 8 7. Izo ni nimero zanjye, amazina no kwishaka Betty. Shalom, shalom.